Ikibazo ugomba kunyemura ikibazo njyewe n'uyu mugabo, ideni amfitiye, cyangwa se uyu mugabo mukabyuka mujya kumubika. Nde ngere ya ndebe. Bro, akira nkwishyure. Musaza, nkuriyo wese iruhande ntivuye nguyu. Hanyuma nijye uzanyeho iyo wese se, ndakuyamye tutavuga indi nkuru. Ugize ngo iki? Ariko wakagabo. Nizi ntabwo ndi wakagabo we, izina ryanjye urarizi. Harya ni iri? Andimo amafaranga. Haguruka. Wuzuye nameneka, ndacagase. Noneho uri? Ntabwo ndi igice, ndi akantu karinganiye nyine, ndaringaniye, urumva nyine ndimo hagati. Niyo mpamvu uri uruzingo. Umbwira. Hanyuma mwebwe ko muza mushwana, byagenze bite? Yose mbere na mbere umuntu arakwiyana. Ikintu ngira ngo mbanze nkubwire rero. Kandi wanyiyamye. Umuyobozi rero, umva nkubwire, ntabwo nakwiyana, ahubwo ikintu ngira ngo mbanze nkubwire. Nyine njye mbwira, sindi kukumva. Muyobo, ikintu ngira ngo nyine nkubwire ni uku nakuntu aka kagabo kanjengereje. Nabyo sindi kubyumva. Reka mbwire satani. Muyo, ikintu ngira ngo nkubwire ni ukukubwira ko aka kagabo kanjengereje. Wamfashe ukongera ugasubiramo mwe ko ntari kukumva. Muyobo, wamfasha ukamfasha aka kagabo, Remove. ibibazo byanjye nako biranjengereje. Ntabwo numvise. Umuntu aba yasakuriye ukuvuga ko utari kumwumva. Wanga ujyawe kandi wowe ushaka iki? Reka mbwire muyobozi murasesereza. Ziba aho ngaho nawe, ziba nawe. Ikintu maze kubona ko umuyobozi udafite ubwenge. Wowe uramufite, niyo mpamvu uri uruzingo. Akundi muyobozi, uzi ikintu cyakuzanye hano cyangwa ntabwo? Ndakizi mukarage, hanyuma nigeze nkikubaza. Ahubwo wowe wowe ntabwo ugomba kutubaza, twebwe nitwe tukuzana ibibazo byacu, ukagomba ukabikemura. Ndabyanze. Ubundi mbere na mbere bakwita nde nkawe? Banyita amafaranga ndimo ntabwo ari ayanyishyuwe. Ndi kuvuga izina ryawe. Nyine ni Ndi kuvuga amazina yawe, bakwita nde? Amazina yanjye banyita amafaranga ndimo ntabwo ari ayanyishyuwe. Ati wowe yate, wowe bakwita nde? Ntabwo nzayamwishyura, nzamuvuga. Yampaye nturamenye ako kantu. Ibikurikira ni kukubaza amazina yawe uko witwa. Nyine nitwa, sinzamwishyura, nzamuvuga. Ntabwo uri kubyumva hasi ubundi amatwi yawe arafunze. Harya umaze kumbwira ko witwa nde? Jewe nakubwiye ko nitwa amafaranga ndimo ntabwo ari ayanyishyuwe. None ufite ikihe kibazo? Mfite ikibazo cy'uko amafaranga ndimo atari ayanyishyuwe. Ati wowe, ndi kukubaza ngo ufite ikihe kibazo? Ikibazo mfite nyine, nimba simfitiye amafaranga ntabwo ari ayanyishyuwe. Urabona atari satani. Kunyiyama no kunyishyura ni ibintu bibiri bitandukanye. Muyobozi, ikintu cyatuzanye aha ni uko ugomba kudukemurira ikibazo cyacu. Turashize. Hatahangaha aka kagabo ntaba nkica. None se ndabakemurira ikibazo mu buhe buryo mwanze kurekera guserera mwaserera? Wacecetse ngaho dukemurira ikibazo Uraceceka. cyacu. Se undi wahoze urira, nikubwira uzibe. Muyobozi, kaziba indiba y'inyo ku manyoko, please, utaza nawe kumenyera. Njye bitewe n'umujinya mfite, aka kagabo amafaranga kataranyishyura ntabwo kancika. Hasi unda kuri manga wa ruzingo. Muyobozi, ndi uruzingo utongera gukomeza. Warazingamye, reka tuvuge ko Niyo mpamvu nyambura se. Wambura se nkumuhe amafaranga? Utayandimo. Sinzakwishyura, nzakuvuga. Umva nkubwire wa kagabo. Nkiyama, ahubwo akagabo ni wowe. Muyobora, ateka nkubwire, iki kigabo kindimo amafaranga menshi, kindimo amafaranga menshi. Angahe nyine? Amafaranga ndimo ni menshi cyane. Ibaza amafaranga yavamo isambu, akavamo ikibanza, akubaka inzu. Ariko isambu n'ikibanza ni bimwe. Yakubaka inzu mu kibanza waba waguze muri ayo mafaranga, ukaguramo akamodoka uzajya utemberamo, esanse, ukagaburira umuryango wawe, ukiteza imbere, ukambara neza, ukajya no kubitsa kuri banki. Uri kubyumva ariko? Ayo mafaranga ko numva ashobora kuba ari menshi, Ayo icyo kigabo kiyaguha rata nangahe? Igiceri cya senkani. Reka mbwire satani. Reka mbwire nuze. Senkani? Igiceri cya senkani. Ayo se ni amafaranga? Hanyuma se ni amabuye? Ako muyobozi, maje kubona ko utuzi. Kubera ko atari kumva ikibazo cyane. Oya, ntabwo ari ibyo ngibyo, kubera ko ari kuvugana n'abasazi. Sawa, reka nemere ko ntuzuye. Hanyuma ugendana no kwirirwa wicaranye na buri iki? Ni umusega. Siga ni so nkwiyama. Ari kumwe na so, bicaye ku kabari, akamukubita inkongi nka 20. Mujya k'inyuma ku izuba rya saa 8. Ariko ubundi reka nkubaze, wagihusha ubundi bakwitana bayita biratangira, gatangirira umunsi muri wese uhungiyemo amasasu, wavamo ukicwa n'umutezi w'urunyuma aza kuriramo ak'inyuma. Ariko ubundi ikibazo nanjye nibaza, ni gute mu nama hasigaye habura kuza abantu b'abaturage, hakaza abarwayi nk'aho bagiye kwa muganga? Umurwayi ni nde? Ni wowe. Muyobo, nshobora kwikoza hirya nkaza nkikaraga nkahita nkwikiramo iki. Hanyuma se kunkubise gende umuyobozi amuhaga urugero. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Ako umuyobozi jya mfite ikibazo. Ikibazo ufite ushobora nanjye nshobora kuba ari cyo mfite. Ikihe kibazo? Je mfite ikibazo cy'uko hano hantu harimo kunuka. Nanjye icyo nicyo mfite. Kabisa pe. Ushobora kuba twaje mu gihe cy'uburumbuke. Nanjye ndi kumva hano kandi nta wundi muntu uri kunuka ni wowe dewe. Uri kunuka. Ako ubundi reka ngo waraye mu gisogororo cy'ingurube waraye. Ako bro uyu muntu murarara karare mu isekuru. Mwagiye muvugisha ukuri abantu ko babaye bajya kwigendera bakanuka mo imbere ari bazima bakakubeshya ngo ngenda nuka. Reka muyobo mfashe ikibazo cyane. Muyobozi mu bibazo byose ujya gukemura ugomba guhera ku kibazo cyane. Kiragira giti zibaho ngaho kagabo. Ikibazo ugomba kunyemura ikibazo njyewe n'uyu mugabo ideni amfitiye cyangwa se uyu mugabo mukabyuka mujya kumubika. Nde ngere ya ndebe. Zana sengana aho ngaho. Zana sengana aho ngaho. Ntayo mfite da. Wowe urapfuye kuko ntabwo uri kubitwa uhari. Ariko hano mfite urukweto ngiye njya kugurisha mbasigaye. Amahirwe se nabanyakuye heca. Bro akira nkwishyure. Musaza nkuriyo wese iruhande. Ntivuye ngo. Hanyuma nigezanyeho iyo wese se ndakuyamye tutavuga indi nkuru. Ugize ngo iki? Ariko wakagabo. Nizi ntago ndi wakagabo we izina ryanjye urarizi. Harya niri? Andima amafaranga. Haguruka. Nuzuye namene kandi acagase. Noyo uri? Ntago ndi igicenda akantu karinganiye nyine ndaringaniye. Urumva nyine ndimo hagati. Niyo mpamvu uru ruzingo. Mwamfasha navuna muyobozi. Mwamfasha. Umva mubwire. Twakomeza. Wowe ikibazo cyawe ni iki? Yewe, yewe mfite ibibazo bibiri kandi biroroshye. Abantu bari kuguma bambaza ati ngo yewe nkondanuka. Ngo ubundi ngo kukinenganuka gatore. Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri nabo bakambaza ati rero nako nkibaza jewe. Jewe nagiye haruguru kwa Musumaga kugura ikibiriti bangora amafaranga atuzuye. Ndebera muri mintwari, ndebera yo banguriye niba yuzuye. Nta kindi mfite pe. Wowe nta kibazo ufite ahubwo ikibazo ni wowe. Dukomeze. Hanyuma wowe ufite ikihe kibazo? Ya nta kibazo nawe mfite ariko nyigize ngeze hano. Niki? Kuko nikiranye n'inzira. Ngo gororero. Tonda wanjye. Ariko noneho akagabo k'akazingo ndabona ubwo urwina rwawe rw'akanwa ruzibyo banza barutazamo ibitoki. Ngo iki muyobo? Ibyo sigara byivugana. Ako akagabo urabizi? Amafaranga yanjye nzakwishyura kuri polisi. Umva serata musaza gice ruzingo naho nkuzi please. Ndi kwitekerezaho mwana ndi bize.